waba wifuza ku betting ariko ukaba utazi uko wabona sure deal cyangwa betting ariko ukaba uhora uribwa, Oyebet nicyo gisubizo. Oyebet.com ni website ya football predictions aho buri munsi mubona sure deal enye zifite kugera kuri 90% ya win rate. Fata bonuma yawe uyu munsi ihera ku 600 ku cyumweru cyangwa 15,000 ku kwezi, uze muri 5% bakura inyungu muri betting. Tangira ukine predictions za Oyebet uyongere mu 2,000 bitwizera. Oyebet, home of football predictions. Mvure mubwire nge nubwo nkundana nawe no kuri kw'Imana mu bintu ndambiwe pe uhora nsanga nakubwira nige ndashaka kuzamura santire nkakubita ku mutwe igitego kikinjira ugahita umbwira ngo ababyeyi ngo ive na ive ngo urabona ese shiruzi ko bira bibintu aragerageza aho nari byo ko se wayawe wangireka kwiraza inyanza ubu tuvuga ko nta santire barazamura erega ndagukunda rindira tubanze dukore ubukwe sibyo ko twabyumvikana reka nkubwize ukuri nkubungiye nawe tubanye nyine tubanye bikazarangira ngeze mu rugo ngasanga wenda ntubyara cyane simbyara. Aya, mwizina ryawe. Mana waje, mana umuntu ashobora gutera kupfa mana. Ngiye gutuma njya mu masengesho kare nta kijeje. Ngiye gutuma mera nka sister wanjye. Oya ndeka nawe utaza kunira nka rwa rugo ry'umuntu. Ashiri wagiye kakubizi ko ngukunda nta kintu nakwima koko. Nisi waritse rimwe ryonyine. None si waritse tukabanza tukabibwira ababyeyi. Tukabanza tukabana tukabana ku nasa ntago twabwira ababyeyi ariko twarabanje kunyeganyeza inshundura si we mbaza sha igisambo kinje hano kigiye he ngiye se nigeze mabona ngiye kukunda mbonye ngiye kunsanze mu rugo ngiye ari cyo ngiye nabonye kadoguri umva nkubwire nge nta mikino ufitanye nawe urandangira igisambo kinje hano hano giciye ubundi muri kugenda nyine bikubwire se urantwara iki okay nasa sha ubundi uniforme nambaye uzi ikisobanuye sinabibonye kuri umupolisi cyane rero ndi mu mutekano w'igihugu mana ibyo wishe oya ariko shiri wagire ka kwivumbura ariko mutira n'abantu n'icyaka gusa ni no mu bindi bintu bindakaza uwo muntu aragusura nguzanya ubusirimu kamwakiriza amazi wagira ngo nta kindi kintu kibanga amazi sura ko wizanishijwe umuntu bw'ubusirimu ngo umpaye amazi njye nuza mu rugo nzaguha ijerekani y'amazi nanjye nkunda amazi sushize cyagiye se yobatse nagize ngo niyo ukunda ko twari twasohotse ko twari twasohotse mwana ari simuntu agiye kugura mani ngo champagne ibihumbi 100 inga amazi agura senyesa basi sore ndashaka ngo umbwire igisambo kinje hano kigiye hehe ngiye na gisambo nabonye ni nabonye umuntu yinjira hano byonyine hano yaje ese undi sha ahantu uri ubundi ubana nandi hano hano ntabwo ari mu rugo ni hariya hirya dutuye twebwe. Eh nawe ntago hano ari iwanyu? Ntago hano ari mu rugo. Uno wese uremeza ako se nuko azajya wivumbura wabaye ugiye kumerera nka sister aha ngaha wirirwa ntesha umutwe nakuzi ukuntu umuntu aba yambaye za kuvure bawe umuntu yangiza ukamubwira ngo nwe kontra ishuwe ko umuntu aba yazitwa umva se mubwire nyine wowe ntugire ikibazo mu minsi iri imbere nzakubwira ryari se nyine wenda ntituve mu murenge gusa wenda mariage izabe nyuma ariko umurenge gusa ninde wundi uri hano waretse kumotera nge ibibazo byose wambaje nakubajije ngo umbwire undi muntu uri hano wundi aba ari wuzana hano ari mukuru wanjye mbwira mukuru wasohoka hano vuba vuba wese wajya ukamureba se arimo aramwe imbere se ari kumwe n'umukobwa arimo bararebana wagira ngo bashaka kurebana nawe ugenda ubarebe murebane mukomeze murebane nyine ukuntu bari kurebana ariko sha urumva ibintu uri kumbwira wese kuri kubimbwira ngiye ni kubera iki nawe ntabikubwira ndabikubwiye nawe nushaka ugenda ubibwire ni wanyu nushaka ubabwire barimo baramwimbira ugenda ubarebe ariko se ubundi nta kibazo na kimwe ufite mu mutwe ubwo nimba uri kukibona ubwo kirahari nyine ubwo nimba warakeneye wize ubimbwira nyine ko nawe watuwaneye ikibazo ubundi uranshaka iki wanditse ngiye mvuze induru rero reka nkubwire sha wa mwana niba ufite ubugoryi n'ubusazi nge ntabwo wavunza yose ndi umwana nge ndi umwana wawe ngiye warambyaye kuba uvuga ngo nge ndi umwana urana ngiye meze nk'umwana wawe niyo nimba warambyaye uzagenda umbwire kumbyara ubyihoreye nge ntabwo mvukana nawe na rwo wambyaye nawe ugiye kumbera amande use nawe bora uzira akava gatovu kuko nazajya zizana ubugoryi ntange nta mwana tunemerana koko ubu uruzi ukuntu ababyeyi bacu badukanira ntabwo mba nigeze oya ngaho nyine mva twumvikana ariko nuko azajya yivumbura gutyo so wabaye ko twari turi kumwe wishimye bigenze gutakanya mva nkubwira ikintu kimutazi ndavuze ngo igisambo kinje hano kiraramuka kincitse kubera ubugoryi bwawe wanze kumbwira hano kigiye umenye ko ari uri bubi ryoswa ngewe nakubwiye ngo nta gisambo nigeze mbona ngewe nabonye umuntu yinjira amahanga nimba yinjiyemo sinzi ahantu yagiye nimba ujya nimba wanze kubyumva
ugende ubibwire inkanya bwo ngo nta magambo menshi fitanye na nakubwiye ngo ngende usane mukuru wawe asabinsobanura ubundi ari kibazo ufite wowe wajuka mubwira se nguburi amara mwimbere wowe wandetse nge ubundi nge ubundi urancaka ikigo nako wagenda ngo umubwire umva rero umubwire wa mwana n'ubu ngo ubundamutse mwishye kubera ubwo ryo uri kuza ni wanyu n'umurambo ntibawubona ahantu nagushyingo ni nge genyine wajuza kuza nge utanye kunyenza kandi nge kuzangana navuze ngo sindibuze kubura abantu banyenza nge nyamara ushaka wandeka nge navuze ngo nge kuzana mukuru wawe ubwo bwambo n'ubwo ryo ufite ubumvane mu maso Devo ma fa sua chicoccio. Guai, bundi, magari sei sozzi. Devo ma fa. Hai curi comandi mo buki. Caram. Mo buta. Mongeri conan Giovanni. E non go se bio come le zama zinga oru mo ragno ira. Agundi pass par mo sa vite kepe. E non bio kuni ci shanya varo ngumgan. She na kun so injari kuvanza ko avuze kare kare. Oya na bya ke ke se uso ya washize mona kandi. Ni no bazo biyenza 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 gusa. Wese kandi ubaye iki? Ti ki kabuza kiri yarazo cyo tira kinsanganza gusa kinyenza. Kubisa kumiro. Mwese wajye ukarwana nawe cyangwa kumva ibyo nshakira. Wese wajye mukavugana njye ukande kubundi so wanza nyanga njye mba niza n'utuntu ba biyenza gusa. Cyase cyo kuvukana no ruhugo. Ubona kwagenda kuvugana n'umuntu umva ibyo nshakira uze kuzo bindi. Kije cyangwa ngo kirashaka aho kandi ukuntu njye kimeze n'undi wagira ngo wagiterete mu koko kandi wa n'ukuntu yenza nje kikabura kuza gishaka aho kikaza kinde. Wabonye cyo kibazo. Ndagiye kumva umuntu ariko se ninde umuntu uzanga atadutuje. Ndabise none umuntu ahubwo ikibazo umuntu aziwanyu bakaza ashaka ngiye gute. Ikibazo. Ako banza ngo. Ni waritsinga banza ngo ajye kuvugana. Ibanza ngo bekiya. Niba umwana. Basi sori ntabwo nsongera mbabaye. Ni nk'uko n'ubumenya amazi ariko. Ntabwo nsongera. Nsunda cyane kino gishati gitose hanze. Umva ni kuramo icyo gipira ntize bantu. Ndahubwo imye amazi aronde uko ndiza kugenda. Asa kuko icyo gipira cyo kugira ngo ngende ashaka kucyamba. Asa wamutije. Asa wamutije nyine ukandi buri munsi waronye nda wange turatani tana na bivuga ukuntu waje. Ukanza no kwamura mbo nibyeza nge ngasigarana nibondo hanze. Akira no ndo nawo kwaye no ndo nde no no. Ikintu ni uko kibona gifungura utwe gusa ubundi wanagwa kugenda bakakubwira. Abi naso byawe. Akushe nawe ujye wihangana. Nawe namishakaga. Sawa ni turaje dusubira. Iyo mukanze kubona ntega yo. Yo kiri gute mwana fund. Freshes. Akunga wakene ubundi rwaye mu mutwe koko. Iyo ngubwiye guzana mukuru wa kagara urwo rusura rwa hano ubwo bugaragaza ikisemane. Ni njye wari umurabwira cyangwa undi wundi uri kubwira anga. Ndi ubu ikintu cyambere kiri kumbabaza ntawe ndamutse mwishaka kanya. Ko igihugu ni kitakwibuka. Ndi wanyu batakwibuka. Bwacyo n'uburu. Ako se wowe. Barambwiye ngo uranshaka none ndimo nazanga kansomera habaye iki nakubwiye ngo ndashaka mukuru wawe ntabwo nshaka urwo sura kandi naje nyine uburagiye uhinduye style uje wanyigize ikigo urona nge nkuyobe niba imivugire yawe yari ipfu ukaboka kanyu juri seri ibyo ntabwo wabinkangisha navuze ngo zana mukuru wawe hagavuga numva tutari bwumvikane rero niba udashaka kumbwira nsundi ufite icyo kibazo umva yo wa mwana we rero giye naguca kuvugana nawe nasanze uri patch tete vide mu mutwe nakimfite mfite ndivuga iki nawe zana mukuru wa hagano nyine niba udashaka kumvikana nanjye rero gende gende eh ndabona rero ufite ikibazo afande wenda ntago ngututse ndanakubashye ako sisha wowe se kumfata ufite iki kibazo nje ni gese ngukubi umva ngiye petit frère urwo rutuza rwa rukunza naho hari abandi bafite udutuza tugukubye incuro igihumbi nishe banyikarakaso kubira ubwo ryo nkubu nkawe nkwishe wabuzize iki nakubwiye gusa na mukuru wa hanga ari nkubwira afande Uretsenda yuko nakubashye ukabushaka kumbonera na mwana anga iryo terabwoba ntago hano rikora rwose iryo terabwoba hano ntago turi muri Kongo mushaka kuzana ikimbere imbiranga nimba udashaka kuvuga ikibazo cyangwa tugufashe njye ubu ngumane ngo kubusaka bwata ronaka mvuga rukanga umva ngubwire VIP man nk'umwino mbunda yange ndamutse nyikuye ku kabuno nka yikurashije ko ni wanyu batagukumbu nakubwiye ngo wazanye mukuru wawe wa muvandimwe ndakubashye wacyana zana mukuru wa hanga aza ndangiye igisambo kinje hanga ambwirano giciye ahubwo se mu makosi babahereza arimo nayo kwiyenza eh kugira ngo ubone ko ndi serie uretse nze nk'umukirize hano ubone kino ni forme nambaye ubutagiye yamba reka rero mbanze nkubwire ushobora kuvuga ngo ushaka kunyu mukiriza hanga bikarangira ngiye nk'umukije tureke ibintu byanga byo kwiyenza ni mutambira icyo zufite hanga Cyimbaye nkuretse ndigende ho kugira ngo ubone ko nanye ndi serie uretse nze nkwereke twumuka kandi bura n'icyo kigo ry'Imana cyakunesha reka nze nyikutirize nawe Dirvo urondere muke nongiye kukubona usura rwa kabiri mu maso utazanye icyo gisambo umenye ko biba bibi cyane kandi ugaru kukizanye kwanzana rwo nyene mukuru wawe kwisugaruka se hano hari abantu bo babarwaye mu mutwe haje umupolisi niba afite icyo cyose umva rero ngukire wanjye gira we nawe ntuzongere kunzana mu bintu nka bira bidashinga akira mbari ibyenda byawe ugende uhita unagitumura kive muri kino gipangu
Ninga ruko na wanga no nje wenda itanzana na rebi bitente no. Na kubwa ngo kanga ruko msoi. Chumana hicho chini chivani meni chigori ni chirofa harigenza abiu kani njoro mani ngaji kupita ni tafari. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Sangari bari bakurakaje bihorere basi twisomere ijambo ry'Imana gisomere wenyine nge wundeke si basi basi wacu nge wandetse ari kubundura ncaka iki wundi turaza gutarya uya nta kibazo reka tubanye dushobora dusomere ijambo ry'Imana dusomere ijambo ry'Imana se ni ibitende nese wundi wundi uwanye mugira televiziyo imwe yonyine yego ndi ya yonyine kugisa mutagira televiziyo mu cyumba. Na mashini mugira. Mashini yarahari ariko naga ari yanjye. Nkubwo iki zitari ya. Yes sister kandi wamubonye nawe ndakiye kubiza. Wese kuki utayikora? Uraho nganga ibintu byose ngo nibyo wanyu. Ngiye bibaye ari ibyanjye. Ngiye nanubwo yajya nabikora ubu. Ngiye no mu rugo televiziyo bari yanjye. Bire byose simbi keneye. Icyo nyeneye ni ijambo ry'Imana. I'm going to go to the house.
na na televiziyo ugira ciri umugani rero televiziyo se siri muri sa wanciri umuganizi bakandi waritse nko gusomera jambo ry'Imana givugana ngiye naryo nshaka umfasha we vuye mubwire wose kandi urambaze iki kigoro kikirumva vuye mubwire abantu fe muri ubwo gogo kibwawo ndanze nako nshaka kuza ndavuze ngo vuye mubwire se nyine se kwa convince umuvandimwe kandi uburukanye unyenza ese kurize kandi utaza kuzana ubwa bukuru cy'ubwawe uburanyumva baciye bintu bihumbi bibiri ugiye kugenda unzaniremo ubukingirizo twiki gusa iki kigo ry'Imana yanjye si ngombwa ngo nkubwiki wogenda unzanire ubukingirizo gusa niko ngutumye nyine ndi kukubaza urashaka ko twiki two gukoresha iki umva rero nkubwire hano ngiye nawe ntabwo turi kuburana genda unzanire ubukingirizo ibintu byihorere ikindi kandi gusa utavuga guswa nyine utavuga iki ubuhishe unaceceke uko unyumva neza. Eu te fac, eu te fac.